turabasuje nanone bakunzi ba Rising Engineer TV mukomere mukomere mumeze mute bantu bacu aho muherereye hose nizere ko imuvumbi utabamereye nabi urabona imvura nyinshi iri kugwa Philippe imvura imeze nabi Joshua hano hose ntago ari mu Rwanda gusa ariko imvura iri mu karere k'ibiyaga bigari wumvise muri Kenya abantu benshi amashuri yahagaze yasubitswe gutangira kubera imyuzure yagiye irengera ahantu henshi ndetse n'abantu bitabye Imana kubera imyuzure nabonye n'iwacu mu Rwanda naho mu ntara y'uburengerazuba naho bitaboroheye ntabwo byakora na karere k'imisozi miremire karimo ubutaka bunyerera cyane akenshi imvura nk'izi ngizi imvura nk'ingi iguye ikuzwa iryo yangiza yes turongeye rero turabasuhuje turongeye twishimiye kubana namwe turongeye kubashimira ko mukomeje kudushyigikira mukomeje kubana natwe hano kuri Rising Engineer uyu munsi n'ubundi nk'uko mubimenyereye ni wa mwanya cyangwa se ni cyagihe cyanyu tukagezaho amakuru y'ubwenge amakuru y'ubwenge nta handi ni kuri Rising Engineer Joshua uyu munsi uyu muvumbi uduteganyirije iki kiwuducishamo nubwo wenda bitameze neza kuri bamwe turabizi ko bitabimeze neza igihe cyose ariko twebwe hano kuri Rising Engineer ntabwo bitubuza kubaha amakuru kubaha amakuru uyu munsi rero muti tugiye kuganira uyu munsi tugiye kuganira kuri Stade Amahoro imaze yubakwa ndetse tuze kureba akamaro Stade Amahoro yitezweho kugerera abanyarwanda ndetse n'isi muri rusange by'umwihariko ariko tuze kwimbitsa cyane ku gikombe cy'isi cy'abakanyujijeho mu makipe yabo cyangwa se mu maklabu yabo giteganyijwe kubera mu Rwanda muri uyu mwaka hari imikino myinshi yaberaga hano mu Rwanda yagombaga kuba yabera hano mu Rwanda yego ariko ntibere mu Rwanda mu Rwanda ikajya he ikajya mu bihugu by'ibituranyi eh muri Tanzania kweri muri Kenya ibyo cyangwa se umukino wakabereye Kigali bikarangira woherejwe ihuye kuri Huye Stadium birababaje kubera ko nta stade iri ku rwego rwiza yego nibyo ku rwego rw'isi ku rwego rwa Afrika u Rwanda rwari stade yujuje ibisabwa yego stade Joshua iyo mvuze ngo hari imikino wambwiye ngo mwege mukora double check hari umukino byibura watubwira uti umukino uyu n'uyu wakaye kuba warabereye mu Rwanda ntuhabere ko ikizo cya stade yego uwe hari umukino u Rwanda rwakiriyemo Senegal bari kwakiramo Senegal okay birangira imikino ibiri yose ibereye muri Senegal orale ubanza nuwo kwishyura byose bibera muri Senegal kuko Senegal ntiyari kuza hano mu Rwanda ikibuga kitameze neza urabona Senegal ni igihugu gikomeye ni ikipe ikomeye irimo ba Sadio Mane ego abakinnyi bo ku rwego rw'isi ntago bari kuza mu kibuga kitameze neza uri ikibazo ntago ari umukinnyi ikibazo ni kuba stade yabayujuje ibisabwa bitewe n'urwego uwo mukino uriho niba ari umukino wa CAF niba ari umukino wa FIFA hari ibyo ikibuga kigomba kuba cyujuje ibyo mwita muzungu requirements ngira ngo wenda hari nicyo niho ngira ngo hari n'imikino ishobora kuba ari kubera mu Rwanda nge sinjye menya kubivangura neza murambabarira ngo baraza bakora isesengura basanga stade zacu wapi ziri ku rwego rwo hasi Philippe rero nk'umuntu uba mu by'ubwubatsi bimenyereye cyane yego dufashe udusobanurire neza ubundi kugira ngo stade yemerwe ku rwego rw'isi bashingira kuki okay buriya hari ibintu abantu badakurikira neza wenda barakuvuga ngo stade ngo ni ntoya ngo stade ngo gutya na gutya ariko muri FIFA cyangwa se na CAF bagira ibipimo ikambanda ngo uryo rwoheje yango wenda umuntu itaza kumugora kubyumva iyo tujye kuvuga ngo hotel igoro rw'inyenyeri eshanu hotel igoro rw'inyenyeri enye eshatu ebyiri imwe ubwo iri munsi y'inyenyeri sinzi baba barukwiza cyangwa sinzi ibyo abantu rero bumva inyenyeri hari abagira ngo ni inyenyeri isanzwe cyangwa se bagakeka ko wenda ari igihoteli kinini cyane tuzabigarukaho tuzabibabwira aha ngaha icyo bareba ni serivisi
hoteli itanga. No kuri stade rero mu byumwe muri yo kategori. FIFA nayo ifite uburyo ishyira stade muri ranking cyangwa se mu byiciro. Nayo ni bitanu. Yego. No hakabaho icyiciro icya mbere, icya kabiri, icya gatatu, icya kane, icya gatanu. Kugira ngo rero imikino ikomeye imwe mpuzamahanga tuva tugira nk'igikombe cy'isi stade runaka ibashe kuyakira igomba kuri muri cya cyiciro cya mbere cyangwa se icya kabiri bitewe n'icyiciro iyo mikino igezemo. Reka rero wenda nkubwire bimwe ndakubwira bikeye kuko ibyo stade igomba kujuje byo ni byinshi cyane. Icya mbere kugira ngo stade ijye muri kategori runaka, kategori ya mbere fata urugero kuko stade Amahoro hari ibiganza twese dukora ahangaha kuri Rising Engineer tugira ko stade Amahoro yagiye muri kategori ya mbere ya FIFA. Stade Amahoro iri kubakwa. Yego, iyi ngiyi nshyashya. Yego. Iri muri kategori 1 ya FIFA. FIFA ranking. Kubera ibintu by'ingenzi ngiye kubwira tubuce mu twihuta. Muri make iri ku rwego nk'u rwa stade zo mu Burayi. Zo mu Burayi. Yego. Kuko wajya kuri stade zo Burayi zo mu Bwongereza zo mu Faransa izo zose. Parike de Prince. Aha. N'ahandi. Izo ngizo. Iri kuri yo kuri urwo rwego. Kubera ko icya mbere hari icyo bita general requirements cyangwa se ibintu byibanze stade igomba kubifite. Kimwe muri byo ni ubushobozi bwo kwakira abantu kandi bicaye ibihumbi 40. Buri wese afite intebe ye icyicaro cye utarajya kure. Ehe. Stade Amahoro itaravugururwa. Itaravugururwa. Barabi abantu barabizi ko yakiraga byibura ibihumbi 25. Urumva rero ntabwo yakuye muri iki cyiciro cya mbere iri ku 25 sibyo ku cyiciro cya mbere gihera ku 40 kuzamura. Iyo niyo mpamvu ya mbere imikino imwe n'imwe itaberaga hano ahubwo ikajya kubera handi. Ikajya kubera handi. Yego. Ikindi nuko igomba kuba yubahirije imyubakire ibidukije cyo bita green building certification. Ku buryo abahanga mu kurari ibidukije baza bakara koko ku stade uburyo yubatse bitabangamira bidukikije mu ndimi z'amahanga bavuga iri environmental friendly. Friendly. Yego. Ikindi gikomeye ikintu bita gusakara. Aha. Isakaro sibyo mu mbabare mbivuge mu cyongereza cyo bita ngo roof covering all seats. Nuvuga ngo buri muntu wese wicaye muri stade akaba yicaye ahantu hatwikiriye. Nuvuga ngo bya 40 bika byicaye ahantu hatwikiriye. Yego. Turekeza stade zacu usanga gace kamwe gatwikiriye akandi abantu izuba rirava rikabica imvura iragwa ikabanyagira aho bita ngo kuri rubavu. Kandi nibwo bwoko bw'igisenge nabwo bugarukeho. Yego. Ntabwo ari igisenge kibonetse cyose kiraho ngaho gufata amabati. Yego. Urayateruye ngo urasakaye. Nimpa mpande rero twabyise ngo green building certification. Gufata amategura urasakaye. Oya. Mama urumva hakano ka green niho kaziramo. Iri sakaro rigomba kuba risakaro ryujuje ibisabwa ryujuje ibikenewe. Kandi buri muntu wese muri 40 twavuze bakaba bicaye ahantu heze gute hasakaye. Ndumva rimpa muri stade Amahoro yagomba kugira gute kuvugururwa. Uzi ko mbere yari ifite akantu bitaga ngo ni tribune kari gatwikiriye gato cyane k'abanyacyubahiro. Hanyuma ahasigaye hose abantu bakabicaye hanze kuzuba mu mvura. Ibyo rero ntago byari gutuma ira stade ijya kucyo cyiciro ntago byari gukunda. Ikindi gikomeye Joshua ni ikintu bita urumuri amatara byo stade ibi iboneshereje icaniwe aho ngaho. Yego. Ndaza kuguha sage nigeze kuba kuri stade imwe. Umukino warabaye amatara arazima ngo arazima ariko abantu bagakeka ko ngo hari umuntu warikojeje ahantu akayazimye. Ubwo ntituvuze wa mukino wundi mpuzamahanga abereye ahantu kuri stade imwe mu Rwanda muzitwa ko zemewe. Nuko ngo mazutu igashira muri genereta kandi nta mashanyarazi ahari. Icyo kintu bita rero icyo bita flood lighting standard hano ni ubwoko bw'urumuri. Tukiri ku rumuri hasi kuvuga ngo umuriro wabuze cyangwa urahari noneho uburyo urumuri igipimo cy'urumuri kigomba kuba kingana. Iriya stade igomba kuba kuri kategori B. Hari kategori nyinshi B, C, D, E. Uko rero bigenda inyuguti zizamuka ubwo B iri hejuru cyane. B iri hejuru ya C kimwe nuko C iri hejuru ya D. Iyo kategori rero naho hagomba kuba haboneka. Ibyo ngibyo ni bike mu by'ingenzi ariko hari ibindi bintu wenda Joshua
gihutirwa iki kimwe mu bintu nakubwira cyo ni ikibuga hari ahase pitch yego pitch yemewe cyangwa ikibuga handi bakinira ubu ni hybrid uvuga ngo urabona ugafata tapis synthétique bagateramo ubwatsi icyo cyo bita hybrid ivanye yego ikibuga kimvanye apa nacyo kibuga kirimo ibinogo kuko ari ibyatsi gusa abantu bakinyemo kikazamo ibyobo yego apana kuba ari tapi synthétique yonyine ukira twika imitwika banika kanakobora urumva urona na bya bibuga byiza by'Burayi ubona umukenye agaserebeka kanyerera ukabona utwatsi turarimbutse ariko ikibuga nta kintu kibaye iriya ni hybrid niyo mpamvu bavuga ngo igomba kuba environment friendly yego tukiri kukuru muri murabyibuka ko kera hose kugira ngo Rwanda rwakire umukino wa saa 12 zani mugoro zani mugoro byabagara ikibazo byabagara ikibazo wasangaga imikino yose ngo saa 9 ngo saa 7 ngo saa 8 kuri rya zuba kubera ikibazo cy'urumuri ko nijoro urumuri sadaje uzagaza rufite ntabwo rwabagara rugeze ku gipimo cyifuzwa ugasanga stade zirimo ubusa yego kuko abantu batarava mu kazi batarava mu kazi so ushyize match ku masaha y'akazi saa 9 no mu kazi urumva iyo ntabwo byakunda niba muri stade yagomba kuvugururwa izo ngizo ni challenge cyangwa imbogamizi nyinshi zikera yego yari kenewe kuvugururwa ikindi rero wenda kuri kubyanye na pitch cyangwa se ikibuga bagomba kureba ingano y'ikibuga burahari mezire standard bagomba kureba intebe ubwo ndavuga za ntebe z'abatoza z'abasimbura n'izi nabandi bantu bose bakeneye kucara aho ngaho ku kibuga hari ibigomba kubahirijwa Philippe rero reka noneho twerekeze ku mikino y'igikombe cy'isi cyabakanyujeho mu makipe yabo iteganyijwe kubera hano mu Rwanda ni mikino izaba kuva ku itariki ya mbere kugera ku itariki ya 10 mu kwezi kwa 9 uyu mwaka. Ako Joshua abakanyujeho ngiye uri muri antena matsiko. Yego. Ni inde muntu ufatika? Yego. Atari wa muntu ngenda kubwiye wavuye muri cya gihugu tukamwakirira kicukiro yaciye mu Bugesera. Yego. Uzaza muri iki gikombe cy'abakanyujeho. Ni byamamare bigera ku 150. Inka ya ibyamamare 150. Okay. Bigiye guteranira mu mukuru wa Kigali. Uwa mbere bamwita Robert Emmanuel Pires. Pires? Yego. Ah, azaba ari Kigali mu kwezi kwa 10. Okay, uwo ngo nutazi abakiri imikino waramuzi. Yego. Uwo Pires rero? Ya Pires ni mu Faransa? Mu Faransa. Okay. Uyu nguyu Robert Pires. Yego. Yakiniye amakipe atandukanye. Yego. Arimo nka za Marseille. Marseille mu Faransa? Yego. Akinira Arsenal yo mu Bwongereza. Okay. Akinira Villarreal yo muri Espagne. Akinira Aston Villa yo mu Bwongereza. Okay. Ndetse akinira na FC Goa. Okay. Umva izo zirafatika. Uyu kandi Robert Pires yakinye byibura imikino 537. Hari igitego yatsinze? Atsinda ibitego 127. 127. Kimwe 127. Wanda mwemi. Aho ni muri kariyeri. Wanda vivuye. Uyu kandi yanatwaranye igikombe cy'isi n'abafaransa. N'abafaransa. Mu 1998. 98. Nabwo ntazi byafutu abako ndakazi. Igihe navukaga hafi aho. Joshua, iyo match nanyo kutayibonye. Ntayo nabonye kuko reka tubireke. Uramwemera? Ndamwemera. Wanda vivuye. Wa kabiri sasa. Wa kabiri. Yitwa George Mane Oppong Weah. Amazina y'Abanyafurika afite amazina kijani. Yego. Eh. Niho ubunda gukangira mu Afrika. George Weah yavutse itariki ya mbere y'ukwa 10 1933. Eh, yitwa George Weah umusaza cyane. Eh. Yavutse twabonye ubwigenge, twabonye iki? Twatumaze umwaka tubonye ubwigenge. Twaje kugira 1932. Yego. Eh. Oya ntaga ari umwaka yavutse muri 1933. Nyine na gatatu gwarashize umwaka Rwanda rwongeye ubwigenge. Umwe yavutse mu 1993. 1933. Na gatandatu. Eh, na gatandatu. Eh, nanumvise na gatatu. Yego. Okay. Avukira muri Liberia. Yego. Uyu kandi yabaye perezida wa Liberia. Wa Liberia. Wa 20. Bro, George Weah. Yego. Abantu batamuzi. Yego. George Weah ntaga ari umuntu. Nisi. Mhm. Buriya Liberia nako nakano kabasaza ngiye kunyuzamo. Yego. Liberia yiyo yirozo by'umutekano muke ikagira ibintu by'intambara uziko hagiye amwe imitwe y'inyeshyamba zarwanyaga ubutegetsi za Charles Taylor
ariko iyo habaga habaye match cyangwa se George Weah yaje mu gihugu muri match runaka y'igihugu uwo munsi ntabirwano yabaga hahitaga ba automatic ceasefire bati mureke George abanzaze akore match nayirangiza tuzanya kuryana ingumi inyuma birangiye urumva uwo muntu uburemera bafite urumva akamaro ka sport mu bantu mu bantu nubwo nize amateka ariko ko ntako narinzi ako na ni bagarya basaza nange ugomba ndi kwiga yego George Weah kandi avuye ku butegetsi vuba yego yari president wa Liberia soje manda ye rwose 2018 kugera 2024 yego ni manda rwose yarangije kandi neza yego uyu kandi George Weah niwe munyafrika urukumbi watwaye Ballon d'Or sure yego eh George Weah nagari umuntu nise Ballon d'Or urayise ndayise yatwawe na ba Messi yego Messi na Ronaldo bagenda bazibikaho nabayitwara na Luka Modric nabandi nabandi uyu ni umunyafrika rukumbi uyu nguyu umwe eh umva ndo kwawe twahereye kuri list cyake tukamusoza ntacyo nibindi nibindi uramwemera ndamwemera cyane ubona wazaba ari mukora ubona wenda vivi mu kwezi kwa 10 yego undi bamwita Michael Douglas Cicenado okay ntago muzi cyane no munya Brazil Brazil ako Brazil ku bintu bya ruhago barayumva kabisa yego yavutse ku itariki ya 13 z'ukwa 7 muri 81 ubu afite imyaka 42 avukira hitwa Novo muri Brazil muri Brazil uya pima metere imwe na 84 umva ni gasongo yakinnye nka right back right back right back iburyo back ubwo ni umudefense yego aha yakinnye amakipe nka Man City Man City mu Bwongereza yego okay AS Roma okay yo Butaliyani yego n'ayandi yakinnye imikino 441 441 atsinda ibitego 100 atsinda ibitego 22 ako ubudefense rutsinda ibitego nari ngiye kubigaya ngo ni bike ariko nsanga no mudefense bita biba byinshi ni byinshi uwo nawe yakanyujijeho yego arabari hehe I Kigali Amahoro Stadium bakanyujije yitwa Patrick Mboma Patrick Mboma Cameroon yes yavuze tariki 15 z'ukwa 11 1970 70 imyaka 50 ayo no musaza ariko izi match nanjye ngomba kujya abantu bose ndumva abasaza abinge iyi mikino bundi abana natwe tuzaba twirebera bakanyujijeho n'ubwo ari mikino basaza nanjye wazasabamo birakwiye kabisa bagenda nka setsa abantu yego okay yavukiye Douala Cameroon yego yakinnye amakipe nka PSG Sunderland na yandi okay akina imikino 261 atsinda ibitego 109 byinshi cyane imikino 231 ibitego 109 nuba ko muri hafi imikino ibiri bagafite imigitego ubwo tuba tuvuga muri kariyeri ye yose yego y'imikino tutitaye ku ikipe yari yose imikino yose yakinnye n'amakipe yose yakinnye ibyo nibyo bitego yagiye atsinda ubu kandi ni umupunditi umupunditi abo bita abapunditi abo nabagira bati ni abasesenguzi b'imikino kuri aya mateleviziyo akomeye akomeye we asesengura kuri Canal Plus. Yego. Okay. Yimishye niba arasobanutse musaza. Undi yitwa Tuneyasu Miyamoto. Ukivuga iryo zina ni ryo muri Aziya mu Buyapani. Yego. Eh. Yavutse itariki yavutse mu kwa kabiri. Yego. Mu gihe cy'umwaka 1977. Ah, wo ni mugenzi wanjye rwose. Ubu afite imyaka 47. Sinakugiye kandi nanyi ngomba kubona mu mukino. Yego. Yego, mirongo kahe? Mirongo ne n'irindwi. Yego. Aha, yego. Uyu nawe ndamwemeye. Yego. Uyu nawe ndavivye Umuyapani. Abo Abayapani ngenda bakunda. Yego. Kundi kuno bavuga ururimi rw'Ikiyapani. Kundi umuco w'Abayapani n'uburyo abantu bazi kwihagararaho. Mbega Ikiyapani kimeze nk'Ikinyarwanda. Yego. Yavukiye Osaka, Japan. Yakinnye nk'umudefanseri. Yego. Yakinnye amakipe nka Red Bull Salzburg. Ubwo ntayizi ntacyo nayandi yego akina imikino 358 muri kariyeri ye atsinda ibitego 8
numudefanseri okay ariko nawe numwe mu bakanyije akora ibi arakundiye dukora ikosa yo kuhagacira abakinyi batsinda ibitego kurusha abandi kandi mu byukuri ntabwo ikipa ari abatsinda ibitego gusa haba harimo ibintu byinshi kuko ukinnye udafite abugarira iyo bitego byose byahuyanye bikujyanamo byinshi rero abadefanseri natwe tugomba kubaha cyane none yewe umudefanseri n'uwatsinze igitego nubwo cyaba kimwe uhituvivura ariko buri atige twinda gukora ikosa ryo gufata yuko umukinnyi ari umwataka gusa kuko uwataka agira ababamugejeje umupira agira abugariye n'ibindi n'ibindi tugomba rero kubaha barabana okay Muyapane ndamwumvise undi rero ni mwenyewe mwenyewe wacu yitwa Jimmy Gatete the son of our land Jimmy Gatete Rutahizamu warabana benshi mu Rwanda bitwa ba Jimmy Gatete yego kubera match Rwanda rwakinnye na Uganda Jimmy Gatete agakora bitangaza yego ngo yatsinze igitego yego umutwe we ngo bawumene umva bawumenye ahambiriye bitambaye ariko aragumye rakina aheshema igihugu babyita patriotism patriotism Gatete wacu aza bari muri iyo match yego uyu Gatete rero nawe afite ibigo bitandukanye yego Gatete yavutse tariki 11 kwa 12 1979 79 ubu byibura afite imyaka 44 y'amavuko yego avukira mu Burundi Bujumbura hano mu baturanyi apima metri 1 na santimetero 83 okay yakinye nk'umwataka nyine birumvikana yego numero 10 yakinye amakipe atandukanye arimo nka APFC yego yakinye mu 2005 kugera mu 2007 mu 2007 kugera mu 2009 ajya muri Rayo ajya muri Rayo yakinye n'amavubi igihe kinini yego muri kariyeri ye mu mavubi yakinye imikino 42 42 ni myinshi sinzi bitego 25 urumva ko muri match igira gafite imigitego hari umwatakuzi wundi wari wabikore ibi aya nta kuba yagenda ntawe kabisa twagize sugira Ernest ne wagerageje kugenda dukura habi byanze ariko abandi baragerageze yego bane wagera ku rwego rwa kandi no gupfundikanya yego legend wacu nawe azabahari azabahari wona wenda vivuye ntabwo twibagiwe kandi n'abagore abagore bazaza gukina muri zo match ariko hari umuntu watubwiye utarageraho yego watubwiye gaucho utaramuvuga ndamusorezaho ehe hari umugore witwa Charmaine Elizabeth Hooper Elizabeth Hooper n'umunya Canada yego nawe azaba hari yego yatwaye byibura inshuro enye zikurikiranya umukino mwiza w'umugore muri kiriya gihugu cya Canada ubwo se aba badamu bazaza bakine mu bagabo biza bimeze bite bose nabakanyujijeho nabonye hari skeji hari yukune bikorwa bizagenda ndaza kuyikugeza okay reka dusoreze rero kuri legend legend international international bamwita Ronaldo de Assis Moreira cyangwa se Ronaldo Ronaldinho Gaucho Gaucho yavutse tariki 21 z'ukwa gatatu ego ugiye kimwe 1980 nge nubuje yego numunya Brazil numunya Brazil wakinaga nka attacking midfielder yego cyangwa se umukino kine imbere yataka ataka do point yego ntaga ataka do point ataka do point buri yabari umwataka nka numero 9 noneho attacking midfielder ni wa wundi ugenda chomeka uherezo do passe ataka de point okay abari inyuma ye okay buri yakinaga nka numero 10 numero 10 cyangwa se gakina ho mu winga yego aho humbuye twaducenga tukituna kubitaga turyohera abafana yatwaye za Ballon d'Or yego yatwaye za Copa America na za Brazil nibindi nibindi oya Gaucho we izina rye ririvugira ahubwo turamwifuza kumubona kuri stade arimo atubyohereza kuri iki gikombe cy'isi rero hari gahunda yateganyijwe okay y'uburyo abakinnyi cyangwa se ibi byamamare bizagera mu Rwanda n'icyo bizakora mu Rwanda ngaho dukubite mu nshamake uko gahunda zabiteye bazaza ryari hazabihe mikino bazakora iki isari zindi gahunda zihari ziteganyijwe bimeze bite
kuri iki gikombe cy'isi rero cyangwa se kuri iyi mikino iteganyijwe izaba ari special kuko ntago hateganyijwe gusima ikintu hateganyijwe n'inama zigiye zitandukanye inama ku burezi inama ku buzima imyidagaduro itandukanye n'imikino nihuse rero kuri kalendari uburyo ihagaze bazatangira kuhagera ku itariki 31 y'ukwamunani okay 2024 saa yine hazaba hari kitwa arrivals wavuye muri Brazil wavuye muri Amerika bose bazaba bagera i Kigali okay kuri uwo munsi n'ubundi saa 11 ubwo ni kuri ya tariki 31 hazaba kitwa kick off concert by Skol hari concert yego izaba yatekunga na Skol yego okay aho niho batubeshye ubushize ngo ni Bruce Melody uzaririmba ariko mu byukuri ntago Bruce Melody na Shaggy yeah. Okay ntago haratangazwa abahanzi bazaririmba muri kino gitaramo okay ku munsi wa mbere cyo bise day 1 nibwo ni ku itariki ya mbere yo kwa 9 2024 saa 4 yego hazaba kitwa medicals and meetings meetings bari inama zizaba tunamufasha abantu kumererwa neza eh yego kuri uwo munsi n'ubundi ubwo twari saa 4 saa 12 hazaba kitwa opening game umukino ufungura yeah. Uzahuza bya byamamare byose okay all star all star ntekereza ko bazakuramo amakipe abiri muri bino byamamare yego bazakura amakipe abiri A na B nyuma yeah. Bakine yego yeah. Eh kuri day 2 itariki ya kabiri tariki ya kabiri zo kwa 9 saa 4 za mawu hazaba kitwa the goals expo okay iyo uwo mukino navuze haruguru uzabera kuri amahoro stadium mu Burundi none iyo bita Goals Expo opening izabera Marriott Hotel yego Marriott hotel nayo irasobanura Marriott ubona ko ari ifite isoko muri urumva Marriott ngo ifite ukuntu nayo yakoze deal ayo kandi n'ahantu hagari haragutse ashaka kwakira abantu benshi eh na standard kandi it's a 5 star hotel yes kandi ifite location nziza cyane ikora mu mugi rwose hagati yego kuri uwo munsi kandi itariki ya kabiri zo kwa 9 saa 7 za manywa hazaba kitwa Peace Forum and Youth Expo okay kizabera muri BK Arena BK Arena day 2 nubundi kuri uwo munsi itariki ya kabiri zo kwa 9 saa 12 hazaba kitwa Game 1 na game 2. Ubango ya cyagikombe yagomba kuba imikino kame mu itandukanye. Ubango umukino wa mbere n'uwa kabiri bizaba ku munsi wa kabiri. Ku tariki ya kabiri. Urumva n'ubundi turacyari kuri wa munsi w'itariki ya kabiri. Nibyo. Twahereye saa 4 saa 7 saa 12. Yego. Wumve ko cyakintu cyo kushyira imikino saa 12 noneho cyatangiye. Noneho kizagishwa ko stade izaba imeze neza. Yego. Ni imikino izabera ku Mahoro Stadium n'ubundi. Day 3 itariki ya gatatu zo kwa 9 saa 4 za manywa nubundi muri Kigali muri Yote Hotel hazabera kitwa Education Forum and Youth Expo. Urumva ko ntago ari imikino gusa. Yego, hazarimo nibindi birori bitandukanye. Izindi events n'abashoramari nabo bazabonamo amafaranga. Ndetse n'urubyiruko rubonemo akazi. Ku munsi wa gatatu nubundi itariki ya gatatu saa 7 twari saa 4 tugeze saa 7 hazaba kitwa Tourism Forum. Yego, yateguwe na Rwanda. Okay. Day 3 nubundi saa 12. Saa mugoro. Saa mugoro. Urumva ni wa munsi wahereye saa 4 kugera saa 12 hazaba Game 3, Ego. Game 4 na Game 5. Umukino wa gatatu, wa kane n'uwa gatanu bizaba ku munsi wa gatatu. Yego. Okay. Ku munsi wa kane none itariki enye zo kwa 9 2024. Yego. Tugaruka Kigali muri Yote Hotel saa 4 z'amanywa. Tuzaba turi mu kitwa Gender Equality Panel. Amba aho ngabira birasobanutse. Iyi ni panel. Yego. Abantu batanga ibiganiro, bakatanga ikiganiro ku bintu bya gender equality no bango bintu by'uburinganire n'ubwuzuzanye. Yego. Day 4 n'ubundi saa 7 hazaba harimo ikitwa Health Forum. Yego. Kigali Marriott. Cy'ubuzima, ikiganiro cy'ubuzima. Yego. Ubwo ni ubuzima, okay, health. Health Forum. Yego. Day 4 n'ubundi saa 12. Urumva noneho umunsi uzagera saa 4 saa 7 saa 12 hazaba kitwa amateur cyangwa amateur match amateur tournament 1 okay abatare bageze umwuka yego eh iyo match yo noneho bazayimurira Kigali Pre Stadium yego nyamirango uko ni amateur
ariko urumva ko na Kigali Pele Stadium nacyo ni kibuga cyacu. Yego, nayo ni icyacu kandi nayo ifite indi qualification nubwo itari imwe n'iyamahoro ariko nayo ifite ibyo yujuje mu bikene. Muri uyu mukino w'amateri nge ntekereza ko bazazanamo abanyacyubahiro batandukanye bakazanamo abastari batandukanye. Ebura hazari harimo abakinnyi benshi lokale n'abandi bantu bagiye bakina ariko batarababigize umwuga. Yego. Yego. Day 5 sasa tugeze ku munsi wa gatanu tariki ya gatanu zo kwa 9 saa yine z'amanywa tuzaba turi Kigali muri iyo hoteli muyo bita CEO Gathering. CEO Gathering. Abanyacyubahiro hamwe noneho aba CEO. Abanyacyubahiro rwose barimo baganira business. Yego. Saa 7 n'ubundi muri Marriott Hotel nkuko ari ugarutseho hazaba ari ikitwa business forum. Ya indi ya business. Kugira ngo noneho tusigarane na business. Ano talking business. Yes. Iyo ni sawa kabisa. Day 5 n'ubundi tugeze saa 12. Saa 12 z'umugoroba nk'ibisanzwe. Hazaba ikitwa semi-final 1. Semi-final. Kimwe cya kabiri. Cya mbere. Yego. Habe na kimwe cya kabiri cya kabiri. Nubagubwa amatsara amatsinda abiri. Yego. Eh. Bizabera amahoro stadium n'ubundi. Day 6 umunsi wa gatandatu. Gatandatu. Hazaba ikitwa Reja Marti Sports Day. Yego. Marti Sports hamwe imikino itandukanye. Hamwe imikino ya siporo itandukanye. Yego. Yego. Tuvuge umupira w'amaguru, volleyball, basketball, usiganwa, atletisme, ibintu byose. Bizaba ari noneho ihuriza hamwe by'imikino itandukanye. Buriya Joshua, yego. Kimwe mu bintu bimwe ruko Stade Amahoro. Abantu batazi. Yego. Stade Amahoro iza gishobora kuberamo imikino ya rugby. Yego. Sibyo? Yego. Ikindi ifitemo yujuje ibisabwa n'ishyirahamwe mpuzamahanga ry'abasiganwa ku maguru atletisme ku buryo ishobora kuberamo atletisme ku rwego mpuzamahanga. Ubonye ko mu hagati mu kibuga harimo handi banyura basiganwa hashobora kwakira abasiganwa 8 cyarimo. Nurundi rwego. Nurundi rwego. Umunsi wa 7 day 7 itariki ya 7 z'ukwa 9 n'ubundi hazaba ikitwa Amateur Tournament 2. Yego. Day 7 bango n'irya ni yorushanwa nyine ry'abatari bigize umwuga match ya kabiri. Yego. Kuko hari iyo twabonye bwa mbere ni ku munsi wa 7 tubonye ni match ya kabiri. Iyo nayo izabera Pele Stadium. Yego. Okay. Day 7 n'ubundi saa 12 hazaba female game. Okay, imikino y'abadamu y'abagore. Yego. Umwanya wa gatatu. Badaje bikino umwanya wa gatatu. Okay. Itariki ya 8 kwa 9 azaba kitwa Green Action Initiative. Green Action Initiative. Yes. Okay. Ku munsi wa 8 n'ubundi saa 10 azaba kitwa Crossing. Saa 10 habe na final. Okay. Habe na awarding. Okay, batange n'ibihembo. Yego. Itariki ya 9 saa 4 azaba kitwa Reja and Partners. Yego. Abafatanya bikorwa baganira bishimye banezerwa. Yes, nakubwiye ko muri Stade Amahoro harimo VIP na VVIP, harimo lounge, apana hano muri tribune, mo inyumbere muri stade hari ikintu kimeze nka hotel. Icyo twita VIP na VVIP lounge. Abanyacyubahiro bajya bakaganira ibintu biri seriye. Ibyo bizabera Kigali mu Rwanda, buriya bazatumenyesha. Aha ni muri stade buriya. Itariki ya 10 noneho. Ni departures. Bazasubira mu bihugu byabo. Joshua igahunda irashyushye ndumva ibyamamare bigiye kutuzanira ibintu byiza kandi nkeka ko ubu aba ni abamenyekanye mu ba mbere ariko bazaza n'abandi kuko urumva byibura bavuga ibyamamare 150 150 tuzagenda tumenye n'abandi bazaza tubakurikirana tubabwira. Joshua ndumva ibyo wabitwizeza ko nadukurikirana ukatubwira uko bazagenda baza baje uko byagenze. Yego. Okay. Ibyo nzabikurikirana. Joshua. Yes. Ngusoza rero reka dushimira abantu batajya bahwema kudukurikira. Yego. Dufite abantu no kuri Rising Engineer batahava. Badukurikira umunsi ku munsi kandi bakadona ibitekerezo. Yego. Ibyo rero turacyabikeneye. Turacyabikeneye. Dukeneye ubufasha bwanyu mu bitekerezo. Yego. Mu gusangiza bagenzi banyu ibyo dukora, uko duharayike ndetse n'amakomenti. Ene ko turangira ahantu hari yagakuru ku bwenge. Yego. Dushimira abakunzi bacu bya tugira ati musimbukirana hanaha hariyo ikintu kiniki. Yego. Nk'abajundi twabahaye ikiganiro
kuri mudugudu wamaze ni umukozi wacu rero haturangiye yego yeah. Munywa tubwire nahandi n'ibindi byinshi twabagezaho tuzabikurikirana yego yeah. Rising Engineer ibiganiro byiza byo nakagaruka reka ngushimire Philippe urakoze cyane Joshua umujene umunyamakuru w'umwuga urimo kudufasha hano gususuruka kuri Rising Engineer 2020 namwe abakunzi bacu mukomeze mubane natwe natwe twibemeje kunya kubitaho uko bishoboka byose mugire ibihe byiza.